Ntuko atajya asasa, noneho yaje ate gusasa nk'uko agira Imana. Nagatangaye siko cyahazanye indaya. Mbega inkari, mbega inkari! Kayisohora njya kuyanika. Ese ko wari wambwiye nyine ngo uraza, byagenze? We mabuno. Rwose naza nahita gushukweshwebiriza akabuno, nongera nakubwira niba udafite 1000 cyanjye ako nyiri bati wowe kandi uhita wikomereza ubundi. Wa mabuno, ese ko wicaye aho ngaho rwanda? Wenda se guhangayikira, nakubwiye ngo uzane 100 ryawe. Shaka toka toka, genda ujya gusaba bene wanyu. Wagereka ibintu Genda by'ubwana. ujya gusaba bene wanyu. Wampaye ku karindazi, ntabwo nakwandikiye mato. Kumbwira amatora ngiye nyiryamamo njyenyine. Gusa ngiye ko naje nkasanga washashe kandi inanuka byataye. Ikintu ugiye gusaba mu buzima bwanjye. Wanyaye ku buriri cyangwa? Ndetse nyarakubwira, ndakwiyamye, nakumva se ndakwiyamye, nongere nkwiye. Ariko mwana, gereka mubwire, ubu ngenzi nzajya ndara mu buriri wazanyemo indaya? Ese ubu umuntu w'umugabo ni gute anyara ku buriri, mwana? Mwese wabigenje. Cyangwa wibagiwe yuko ejo bundi wakira nazanye ka karaye ka noza ka Oya. Ka bushinzi. Ubundi wowe Na- ntabwo Itonde gatoya. Nimugoroba ejo ni kuwa kangahe? Rimwe turi ku cyumweru, kuwa gatandatu. Ntabwo wibuka ari nimugoroba saa 8, igihe narimo ndagakubita karimo karajya n'iki kamena nyira ziriya nkari kiriya gihe, ni igihe barimo urakanyaza cyangwa ni Wagiye wari kumunyaza? Wagiye ureka kunjejera. None se ubu umuntu w'ejo bundi ko nijoro naryamye nta kibazo mfite, none ubu ngubu nkaba numvise ibintu byahindutse, azi ukuntu hari kumuka buriya? Ay, mwana, uzi ko Kandi ndimo ndakubwira ngo ziriya nkari za kiriya gihe ejo bundi wakira niwe wa akanyajije. Njya njya mu ndaya, wari wabona njya mu ndaya n'umunsi n'umwe? Mbwiza ukuri, ahubwo iriya matora ujye uyanika, umva, uzayanike paka yumye. N'ubu ngubu ibaze ko wagiye kuyanika yanze kuma. Ariko zike ndaba zihinduwe nk'icyayi, buri munsi akaraye, buri munsi akaraye. Kaze mwana, ko twabuze ibiceri none adafashe buriya buraya bwo muri nuza mu rw'imboro, urumva agacyure byibuza, uri kubona umuntu yabaho gute? Ubu se wungutse? Hmm? Nkangutse igihe ako mwana, ko nzi ko nkuhaho, wambabariye ko. Banza umpe ku karindazi basi. Nakubwiye ngo ugenda ujya kwigurira iryawe, ntabwo nabikubwiye? Genda ujya kugura Ariko iryawe. ubu nta kintu mba nakoze, kuba naje nkasanga wahazengamishije, nkayifata nkajya kuyanika, nawe urajya kuyanika. Kuyanura se bisaba iki ko n'ubundi dore ubu tuvugana, urumva mvuye guperforminga, urumva mvuye kuririmba nyine, hari akagurupe turimo ko kuririmba, hari igihe byazagera gutya nkaba ndagafashe, urumva? Reka mwana, reka nkubwire, niba ari ikintu kigiye kinzenze, uba wakubona usohotse uri ku ishati y'uwhite, uri ku gakweto k'uwhite, wagira ngo uri umwana wo mu mbyeyi, wagira ngo uturuka None mba ahantu hatandukanye. nabwanitse wa kintu hatazagira n'umuntu umenya nyine n'icyo wagwanira. Ariko reka Urumva? nkubaze, njye mbabarira umubwiza ukuri, niyo uzanye agakobwa ukakinjiza muri ririya bantu kari kakubonye uri ku cyango cya danger, ubundi iyo kahageze ntabwo kwikanga? Kagira ngo mvuye mu rupangu rwa danger. None se Urwete rw'isazi, urumva? umuzana hano umubwira ko Noneho, umujyanye? kugira ngo ubyemere, niyo mbabwiye ngo tujye ngo wa ghetto nyine, ngo niki niki, mbona ari urwana rubikora. Ahita ambwira cya Omari. Abazi ko bagiye muri apartment. Cya Omari, urumva? Noneho Omari ahita niza ya gato yiwe, urumva, ntabwo ngira vuba vuba. Noneho sasa rero ikimbwira ngo tujye gato ngo mu rugo iwanjye, urumva nyine mpita mwumvisha yuko aho ngaho ariho mu rugo iwanjye, wabyumvise? Akubwira ngo tuze hano ahangaha, man, buriya nta makuru ufite, hano ni muri sa Babarira, umubwire ubundi, umubwira ko hano ariho cyangwa umubwira yuko ibona umubwira? Ubundi ahangaha mubwira yuko ese ubundi ninde nzana hano usibye indaya cya yindi yasenyese 600, 400, cya 1000 mba nabonye, nkavuga ngo iyi ndaya ndayikubitaho 400, 600, nanjye ngende nyasepere. Ariko mwana, rero nawe ntukajye undaburiza. Urabona nanjye umugani iyo ndi ku gashati keza, urumva, ndi ku gakweto, ntambaye no bodaboda, urumva noneho aya natobotse ndagasha. Nemeye kugura utugutu kugira ngo nirinde indazi ryanjye. Naza hano. Akira. Mwana, aka ngaka mwana. Wakaguze se? Ahubwo ndagira ngo nkubaze, ubundi cya kiraya wasangije, urumva ko cyabikoraga cyabyaganje, wari wagitura kuri hehe? Ntabwo ari indaya. Urayamaye, mbwira ukuri, atari indaya nakarye koko ni ndagara? Uriya ni mushiki wanjye ariko. Mushiki wawe hehe? Nkwereke, uretse nkwereke. Mana, ko njyewe ndaguha, ko nkubwiye ngo ko nkuhereje wari unsabye. Sikiri indazi zirimo ikinyenzi do, iki ntabwo ari ikinyenzi do. Uretse, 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 uretse. Yewe, uretse, ariko rero karagahambira. Ese uragira ngo nkohereze? Njye ntabwo ndi buguhe, ntarakubwiza yuko ntabwo ndi buguhe kinini, ariko ndagushwiturira. Nako nyiribati. Yamaze ntaza, ndamubwiza. Ariko ubundi. So ndimo ndarya irindazi ari uko nyobewe inyama hoze. Oya, ubundi kamubaza mwana, ubundi abandi bakodesha inzu baravuga ngo nyiribyondo araje, none twebwe tuba mu ibati tuzavuga ngo nyiribyondo araje, kandi tuzavuga ngo nyiribati araje. Ukuntu tuzajya tuvuga, tuzajya tumubwira ati kabuno faka nese iyi ni inzu ubundi. Epfo ni iyi. Hajya ubundi nangahe twishyura mwana? Hajya ubundi. Mu kanya agiye kuza, naza urabimusobanurira, urabimubaza. Nizere ko wabitse 1000, dore twishyura 2000 ku kwezi. Ngiye kuba niryamiye. Urimo uranyisabishwa irindazi, nazo niba udafite icyo 1000 cyawe tukomeza nishakira undi genge tubana ahatagera. Michael, I love you. Ya. Urambura rukagenda rwirukanka. Eh? Sha, bite byawe sha? Kwiruka niwo mushinga. Honge mbwa nkahora nayo. Wonga imvubu iwanjye wowe. None se ngiye ko nari nirukanyiye hari ukarinda yarindiye, njye nari nkuhunze cyangwa urinda? Iwanjye mwataye inda. Njye n'inda yarindiye ndirukanka. Aho urwaye ninde? Okay, ibyo ntabwo bindeba. Icyo ushaka ni amafaranga yanjye y'amezi 3. None se boss nawe yaguhaye? Ninde wayampaga? Rupaca ayamba ko ariwe icya mbere cyo ni wowe ubwawe waje unyaka inzu. Unyumva? Ni wowe ngomba kwishyuza. Iriya mbiribiri ntabwo nyikeneye. Reka ndibuze kumuzana hanyuma muvugane. Ndamushaka ubu tuvugane, ntabwo mvana ntabonye ayanjye do. Hagati yanjye no mutanyicyo. Noneho byo urayibonye wagenda noneho. Rupaca, Rupa, Rupa sha, turumbuka aho dore byakomeye sha, siho cyangwa urebwe no mu bumbe w'100. Aha! Wowe ni wowe ukenewe. Ngwino hano. Buriya niyo mpamvu buriya twari Kunyishyura byarabananiye, umubiri wanjye byarabananiye, muririrwa mwirira amandazi, munarwaye n'inda, mukambera n'iwanjye. Ndase ziri hehe? Dore reba inda afite ukuntu ryingana. Dore ngiyo iri gutonyoroka ku mubiri we. Se bose arinda. Utamwegera yagushukaga kose cyangwa utamwegera. Arinda natwe uje kwishyuza nde? Kwishyura wowe ni mwese. None se nturazibaza iki? Iwanjye mwahateje icyo bita umwanda. Urabona ririya bati ryawe ritameze neza. Aha! Noneho nimunyishyure. Yazanye imiduri kubera kwishyuza za masikini. Munyishyure, munyishyure. Ariko uzi ko uri nyiribati koko, ntabwo uri nyiribyondo. Hey, noneho ntureba, noneho kubw'icyo, noneho hagati yawe nawe, we na Rupaca, ikintu ngiye kubakora ni kimwe: ngiye gushyiraho ingufuri, noneho ahantu mugomba kurara none. Urugi urarukura he? Urugi urarukura. Warara ukagenda ugaruka. Kera twararukura. Uzi urebe niba hariho urugi ho gapfa ko nta n'isoni. Ko kigiye ba nyiri ibyondo nyine bigiye, tukigera mu nzu mpita nkuraho urugi. Ariko uzi ko ariyo mpamvu cyagenda asanze urimo uranywa amabyere wari wavanyeho urugi? Ariko uzi ko ariyo mpamvu kiriya kidage ngo kizi ko buriya ngo twebwe ngo kituraburira nese 2000 bya geto ntabwo twabibona. Nagenda ashyiraho ingufuri turebe. Nese ubundi arayishyira he ko ingufuri ubundi ijya kuyipata hariya hari ipata? Cyakoze kugira ngo nyifemo kereka nayisenya, nanayisenye nzasigara mu kibanza cye. Abantu ni ibigoryi, uruntu ni urugagari kiri kudukodesha. Kirishyuza amabati cyo kavuga nawe y'amakura cyafashe Nta kigatera. nubwo ari n'ibati, iriya ni dushe niba atari ikikoni. Ubwo wari uzi ko ari wowe uzi ubwenge wenyine. Rero.